Pantani ngulu Fabrice nutse mu kare ka nyamashe cyenga navuze ati ubwo nahise se abandi basore bose ngamfite icyizere cyuko naba Mr Rwanda Imano yanjye niyo kuririmba ha izuba rirasira abakire n'abakene mvura mu muhanda ndetse no mu gipangu natekerezaga konza kura ndi mari ntega amatwi umbwire iyi ni story yanjye Sharabiriwe umusore mwiza kurusha abanyarwanda rajara ndumwe mu basore bagiye gutwara ikamba kuko ndi merita ndumwe mu basore babashe kwigaragaza neza kuko nk'ubu ngubu mukadata twita indangi y'abana babiri urumva ko ndi umuntu ufite gahunda rwose ukerekezo ku bijyanye no gutera inda ntera inda neza rwose ntera inda nigeze kubona ibiraka byo kwimya inka iburasirazuba Mr Rwanda umwaka w'2022 twongeye kuba ikaze mwe mwese muri gukurikira irushanwa yaba bari kurikurikira kuri televiziyo abari kurirebera online mwese twizere ko mumeze neza cyane ni irushanwa ribaye ku nshuro yaryo ya mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda irushanwa ritoranya rudasumbwa umusore uhiga abandi yaba mu buranga mu bigango mu bwenge mu bintu byose nkomeze kubibutsa ko twari twakiriye abasore benshi barenga 3000 mu majonjora ariko nyuma y'amajonjora twasigaranye abasore bagera muri 7 harimo abasore 4 bahagarariye intara enye z'igihugu cy'u Rwanda kongeraho umujyi wa Kigali bakaba 5 kongeraho umusore uhagarariye diaspora wa 6 n'abasore 6 bageze kuri finale uyu munsi wa none turaza kumenya ngo ninde musore uhiga abandi muri abo basore bose ndetse nkomeza kubibutsa ko turi kumwe n'abaterankunga batandukanye bose twabanye muri rushanwa dushimira Munya Design ikorera hano imbere y'inkuru nziza mu mujyi ukeneye design na graphic zitandukanye bagufasha twameze gushimira Peacemaker badufashe kubijyanye n'imyambarire bakorera hano mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge muri etage ya 2 umuryango wa 66 dukomeze dushimire Maxolan Paint uruganda rufite amarangi meza cyane rwabanye natwe rwadushyigikiye dushimire Saint Francis Tivet School ishuri riherereye hano mu Kiyovu ryigisha imyuga n'ubumenyi ngiro mukomeze mukurikirane muraza kubona impano zitandukanye muraza kumva ubwenge cyangwa se imwe mu mishinga yagira umumaro abanyarwanda muri rusange reka duha umwanya abasore bacu batangire biyerekane imbere y'akanama nyemuramaka babazwa ibibazo tubanze twakire uhagarariye intara y'iburengerazuba akaba akomoka mu karere ka Nyamasheke turamwakiriye bamwita Fabrice Fabuji ni Fabuji ni Fabuji bantane ngo Fabrice nutse mu karere ka Nyamasheke nka navuze ati ubwo nahise se abandi basore bose ngamfite icyizere cyuko naba Mr Rwanda Hello Fabrice ndabona ufite confidence pe kuko ndi kumva uko nize abasore nize ukuntu banganaga n'abatuza arenze cyane nkavuga ati nanjye Fabrice ni namukamba nkizera nka Mr Rwanda nakomera igihugu cyacu nkagishyira ahantu heza Fabri ufite impano se mfite impano yo kuvuga umuvugo gusa nabwo nkaba navugaga ati u Rwanda ndamutse ngize icyizere cyo kuba Mr Rwanda hari icyo nabafasha iki gihugu cyacu Imana yanjye niyo kuvuga imivugo umuvugo wa mbere nahimbye umuvugo ndate umubyeyi nyamubyeyi mu mwanya mbaye kuri izo nasho mu magatebe nicare mu nerekereje kuri izo nanga nambuga nsanga bacu mbatekereje ibingenzi kuko umutima uratera utica ito turi gatemba matama gatema ngata wakwita kangatara kansanga umubyeyi yogaraganza mu rwatu byaye ni umubyeyi yogaheka umubyeyi nyamubyeyi Paul Kagame mudasumbwa ni ntwari nyanwe mena gitoro ngabishonga nyakacu wacu aravuye batakwiraganje mwacu wacu aravuye gira nk'amanyarwanda kwishonga shaki wandima twigikone twashimije sinakubwira Sama cyukuru umubyeyi amashuri twese turiga umutekano mu gihugu nose wari mu gihugu arasagambye byose nanti bikora rudusoza ubwiza bwegera abaturage ubu dufite mutwe tukajya ku muntu cyangwa ngo arembere mu nzu dushima kandi turatanya kwa Paul Kagame aduhaye umwanya wo kwicara n'umubyeyi aronya kwa Jeannette Kagame ngo dusangire nabo kandi aduhe imana zishimanura byose biziri cyashya amizero ejo hazaza reka nsoze nga ni igicumbi mwega nkumbu rwa nkunda tuzongera dusubire mu horana imana aramusezerane nkuru Fabrice Fabri
uramutse ugira amahirwe yo kuba Mr Rwanda ni iki wageza ku banyarwanda ndamutse mbonye amahirwe kuba Mr Rwanda uko mbona mu ntara zose harimo ikibazo cy'abantu cyo gufata abakobwa b'abandi ku ngufu ariko njye navuga aterekanwa nyakarengane ruswa no kuboneza tukamaganyira n'indwara bita sida tugarwanya n'ibindi byorezo nyirizo n'umwuganye no kwamaganya ibyorezo biza bidutera muri iki gihugu cyacu cy'abanyarwanda murakoze urakoze cyane wasubira mu mwanya wawe twakire undi rudasumbwa akaba ahagarariye intara y'amajyaruguru akaba yitwa Gaso G yego murakoze cyane nge nitwa Ishimwe Pacifique ariko iry'ubuhanzi banziho nk'icyamamare nitwa Gaso G yego Nguyu rero ni Gasoji akaba ahagarariye nari nibeshya ahagarariye umujyi wa Kigali ahagarariye umujyi wa Kigali akaba yaratsinze cyane cyane ku bijyanye n'impano yerekanye afite impano y'indashyikirwa akaba yarahigitse abasore bose bari barimo bahiganwa mu mujyi wa Kigali reka duhe umwanya akanama nyimuramaka kagira ibibazo kamubaza Gasoji yiriwe neza amakuru nimeza urumva uri tayari kuba Miss Rwanda cyane umva ubashije kuba Miss Rwanda ari cyo wageza ku banyarwanda muri rusange ikintu nabasha kubagezaho nuko abana bose bafite impano zikiri hasi impano nyine nziza cyane nabafasha bakazizamura bakazerekana nyine kugeza ku rundi rwego rurenze rw'abandi bose urakoze cyane wumva wafasha abana bagenzi bawe guteza imbere impano zabo watubwira impano ufite se wowe wabashije guteza imbere impano yanjye niyo kuririmba ha izuba rirasira abakire n'abakene mvura mu muhanda ndetse no mu gipangu natekerezaga konza kura ndi mari ntega amatwi umbwira iyi ni story yanjye byatanye ni muto mfite imyaka 8 ubukene mu rugo tudafite inzara ku ishuri inzara ngeze home imodoka ishuri nemene amazi ntekeje kinyone ngo ntiyaga ibyuma dute mbonye abanyoni bakatwiba nakomeje guhiga muhari ngo na mariya kuri mama burika nayo mbonye narayiza biranga gufitega na birika hi kai gaso g murakoze cyane Yes, nguyu rero umusore Gasoji uhagarariye umujyi wa Kigali reka nawe tumuha umwanya asubire mu bandi barudasumbwa tubanze twakire umusore uhagarariye intara y'Iburasirazuba iwabo wa mata umusore wanyweye inshyushyu reka tumwakire atambuka ni nimero 8 akaba ariwe musore wahigitse abandi bose mu ntara y'Iburasirazuba reka tumwakire contestant number 8 uhagarariye umuco mu ntara y'Iburasirazuba muramubona cyane muramubona umusore wanyweye amata ufite itoto Arajarajarajarabiriwe umusore mwiza kurusha abanyarwanda arajarajarabiriwe Eh watangira wibwira abajaja rero murabizi mu bahungu beza ba mbere burya ngo umwami ndacyagiye bavuga ngo ndi umwami wa sinema bya ntabwo ari byo byo kubeshya ariko nemeye kujya ngo ni presenter mu bahungu berekana ko umwami nawe ari mwiza umwami ntabwo agomba kugira amenyo yose kandi umwami agomba kuba adaseka kwa kundi nababwiye mu minsi yashize aseka kwa sama aseka akamera nk'umuntu unukiwe akanukirwa burya bafite umujinya udasobanutse ariko mu babizi baritonda bakamwitondera kuko abafite umujinya nkaba ni namba 8 mu bamisi akaba namba 8 mu cyongereza kwa kundi bari kutwigisha kugira ngo tuve mu bujiji tutazaza kuba bakatara Number 8. Kubera iki wahisemo kuza muri aka karirimbo mbere yuko mpa akanama nyimuramaka ngo kakubaze. Kugira ngo mbere cye ko nje nyine arajarajaraberewe umusore mwiza kurusha abanyarwanda araja.
araje nyine kandi ugomba kwifata ukuntu ugomba kuranga uburyo bwawe ukerekana ko uri umuhungu mwiza kandi ukamenya nko kugira ukamanika nk'inka z'inyambo uziko inyambo ziri mu Mutara nka zazindi ukuntu ukamanika nk'inyambo ukigira mwiza cyane kongera kwigira ariko ntugire nk'aba bakobwa kwa kundi bagenda gutya ariko ukagenda nk'umusore nyine ukagaragaza igituza ukakoma hasi igituza kirimo iki kirari usibye amabere ariko rwose Mr. Kanyombya ndakumva madame Gijaji ufite impano ifite impano ya dashi wayitubwira cyangwa wayitwereka reka twakire contestant number 12 umusore uhagarariye intara y'amajyepfo numuko nyine kabisa wimusanze muramubona Mr. Rwanda umwaka w'2022 yitabiriwe n'abasore b'inkorokoro uradufasha wegera inyuma gatoya ego uhirya gutya okay watangira wivuga ibigwi byawe uri urugendo rwawe kwa rumeze rute muri Mr. Rwanda kugeza ugeze kuri finale ya murakoze cyane judges n'abanyarwanda batukurikiye muri rusange bo ndumwe mu basore bagiye gutwara ikamba kuko ndi merita ndumwe mu basore babashe kwigaragaza neza kuko nk'ubu ngubu mu kadata twita indangi y'abana babiri urumva ko ndi umuntu ufite gahunda rwose ukerekezo ku bijyanye no gutera inda nterinda neza rwose nterinda nigeze kubona ibiraka byo kwimya inka burasirazuba zose zirafata donc urumva bintu byose magaze neza rwose ndumva ndaza gutsindira rino kamba nkagiye gukana yego amazina wa yavuze udasunga professeur mbata udasunga professeur mbata eka duhe abajaji bakubaze ibibazo bitandukanye mbata umeze neza ndabona uri umusore w'icyata rwose amatuza aratemba ndabona uriteguye cyane gutwara iri kamba hari umushinga waba ufite murakoze cyane mfite umushinga ukomeye cyane murabona muri ino minsi ikijyanye n'inkoko inkoko zirimo zirahenda bitewe n'intambara ya Ukraine n'ibindi bibazo byose bigiye bihari muri Afurika so turashaka rero mu buryo bwo gutubura inkoko ariko tugendeye ku magi urabona inkoko imwe ishobora kurarira amagi atanu ariko kuko aba ari ntoya bityo hakavamo inkoko nyinshi so twe twahisemo uburyo rero nayo nahisemo uburyo bwiza bwo kuba umuntu yajya ararira amagi umuntu akararira amagi kuko umuntu ari munini yararira amagi menshi bityo akaba yaturaga nk'amagi wenda nk'ijana akaba ari inkoko nk'ijana zivukiye icyarimwe bityo zigafasha abantu urugero ufashe nka Mukarujanga buriya we kubera ko ari munini aranafite anashyushye buriya yaturaga amagi wenda nk'ibihumbi nka bitatu so bityo rero ikibazo cy'inyama z'umweru kuko arizo zihari zishobora gufasha abantu kutarwara indwara zaboneka ari nyinshi kandi bigafasha no kuzitubura mu buryo bwiza kugira ngo bidateza ikibazo murakoze arakoze cyane rudasumbwa professeur mbata reka tumubwire abasubiyeyo twakire undi rudasumbwa undi mu minisita yaza nta kibazo wiriwe neza watangira utwibwira nge nitwa Big Nzevo abamagariye intara y'amajyaruguru Big Nzevo uhagariye intara y'amajyaruguru nimero 11 ndabona uri umusore mwiza ndabona ufite inda rwose ariko urabizi neza ko mu irushanwa rya Mr. Rwanda ugomba kuba ari umusore ushoboye kandi ushobotse nkawe ikintu wumva uramutse ubaye Mr. Rwanda ikintu wageze ku banyarwanda cyangwa se n'urubyiruko rwose muri rusange ni iki ikintu nageza ku banyarwanda ni ikintu gikomeye cyane muzi ko mu Rwanda hari ibyo twita uburinganire
ariko ubwo buringanire uko buvugwa nge mbona atari ko bumeze akaba ari impamvu ngiye nabakoreye umushinga mwiza cyane kugira ngo noneho tugire uburinganire bwa nyabyo aho umugabo azajya atwita amezi ane n'igice n'umugore atwita andi mezi ane n'igice kugira ngo wa mwana babyaye ave mu nda yabo bombi kandi n'umushinga nizeho neza uzashoboka ubundi twarwanya n'imirire mibi mu bana aho naho muziko abanyarwanda bakunda kurya kabenzi imuza kabenzi nazo nkazishakira isoko kuyo tuzakoramo imyenda abantu kajya bambara urakoze cyane ndumva ufite umushinga ukomeye cyane hari umushinga uvuze wo gutwita ese uwo mushinga wo gutwita waba warawutangiye ko mbona wagera ngo ubwo wowe yinda yawe igeze nko mu mezi 9 8 watubwira indanye nagaragira mu mezi 9 kuko ubu ngubu ifite amezi 3 sigaje ukwezi kumwe n'igice noneho andi asigaye umukobwa twabyumvikanye naho akazafata uwo mwana kugira ngo tuzabyare uwo mwana afite amezi 9 watubwiye ko ushaka kuzajya ufata impuza kabenzi bakazikoramo imyenda watubwira uwo mwenda wambaye n'uwo mu ruhu rw'akabenzi kubera ko nabyo ndumva imishinga yose ufite bisa nk'aho watangiye kuyikoraho ubushakashatsi watubwira niba umwenda ufite ari uw'akabenzi kugira ngo n'abanyarwanda cyangwa abarimo baratureba bose bashishikarire kuzakoresha iyo myenda niba mureba neza uyu mwenda wo hejuru uburyo unyerera ndetse n'iyo hasi usibye inkweto iyi yose yavuye mu rugo kabenzi turayitunganya impamvu ngewe na niyamambaje naratsinze cyane n'ukubera ko iyo mishinga yanjye na agashya mu Rwanda hari ahantu ugeze ubona abantu bambara uruhu rw'ingurube nibwo bwa mbere ari niho hamwe rwose amajyaruguru yose nayahigitse kandi ngewe byanjye mbivuga nyine mbyerekana murakoze cyane urakoze cyane wasubira mu mwanya wawe murakoze Welcome back iri ni rushanwa rya Mr. Rwanda aho turimo turashaka rudasumbwa umusore uhiga abandi mu gihugu cy'u Rwanda mu bwiza mu bigango mu mutwe mu bwenge mu ishyaka n'ibindi bitandukanye tumaze kwakira abasore batanu abasore bane bahagarariye intara uparenye z'igihugu cy'u Rwanda kongeraho umujyi wa Kigali tugiye kwakira umusore wa nyuma uhagarariye diaspora abanyarwanda baba mu mahanga akaba ari umwana ukiri mutoya byabanje kutugora kuko ataruzuza imyaka yo kwatendiga irushanwa ariko twamugiriye twamuhaye feva twamuhaye ayo mahirwe kubera ishyaka afite kubera uburyo cyo afite ishyaka reka tumwakire n'umwana ukiri mutoya wakuze neza muri biriya bihugu by'amahanga kandi urimo aragerageza kwerekana umuco nyarwanda mu gihugu aherereyemo turakwakiriye contestant number 9 turamwakiriye nguwo akaba yaturutse muri Norvege nguwo n'umwana ukiri muto cyane reka tukwakire uratangira wivuga uvuga aho waturutse yitwa Jean de Courageux yaturutse mu gihugu cy'Ubushinwa awita Dumjong Dumjong reka noneho mbere y'uko akanama nkemurampaka kakubaza utubwire ni gute niki cyatumye uvuga ngo ugomba kuva muri diaspora nkaza nanjye guhatana mu Rwanda ababyeyi babyakiriye bate mami na dadi nibo babashije kumpa dadi yabyanze ifatire duduha amakuru y'uburyo byari bimeze ntabwo byari bigoye cyane ko ku babyeyi dadi urumva ko we yabyifuzaga mami avuga ati kuri abo muhungu wacu w'ijigo Okay, tubashimire cyane ababyeyi bahoheje umwana wabo kugira ngo yatengere irushanwa kandi kirimo umuntu abe Mr. Rwanda tora Mr. Rwanda njye numva byagendera ku mirire myiza ku myambarire myiza n'ubumenyi bwinshi ibyo byose urabifite ndabyujuje tugendeye ku cyo wabanje kuvuga cy'imirire myiza watubwiye yuko ufite imyaka 18 nibyo nibyo imyaka 18 ariko kuko ndewe ndabona ujya kungana nka papa wanjye oya n'ibivumbikisho byinshi tuba twariye
ubwo iyo nda yawe ushaza ubutubwirira imiki irimo mafuruwi cyangwa iri mu mwana ukaba urimo urabihisha uhishira nkuko tujye tubyumva hano hakazamo ibinyamafufu hano hakazamo ibitera imbaraga hano hakaza ibirinda indwara nibyo biteraniyemo hano okay sawa urakoze cyane wifurije amahirwe masa ubwo turabonana kuri etape ikurikiyeho urakoze cyane njye wa mbere Harakoze cyane Joel umusore waturutse muri diaspora umwana ukiri muto cyane mwumvise ko daddy na mami biwe baramufashije bamubereye icyitegererezo kandi baramushyigikiye tukomeza gushishikariza abadaddy n'abamami bose gushyigikira abana babo urabona ko n'umwana wishimye wuzuye ibineza neza kubera ababyeyi be bamushyigikiye bamufashije na n'ubu bakimushyigikira reka tujye gusoza kuri stage ya nyuma Bwana munyamakuru ni gute ashaka kuba ngo ni wo wa mbere nakavuna muheto aba wa mbere ni riya ndayimeze nk'inuza nk'umufuka utwaye ibikeri nge ntago joka ntago jo kuwa mbere mubireme neza bwana baba jije mugore jije nawe niba uri umukobwa niba uri umugore simbizi niba rarongo sinabimenya ariko na no oya ni njewe ntabwo turasoza na uri mwirushanwa umuvandimwe kandi na discipline turayireba mukomeze mwitwara uko mushaka karagaciyemo discipline turayireba nawe bata mwakwihangana mugategereza kuko nago muzi ibintu agakera akanama nyamara bakaza kudufasha abashinzwe protocole kwanza abajaji bwo mugende mugira uburyo mukura amanota sibyo mugende mugira uburyo mubakura amanota kuko imyitwarire yabo basore uko ari babiri umuco wabo turawubonye okay reka tujye kuri stage ya nyuma aho akanama nyimuraka maka mugiye karimo karateranya amanota yabanje tujye kuri stage ya nyuma yo kureba ngo umusore nyamusore agomba kuba yujuje iki subira inyuma muze nako musore okay reka aba basore bacu turebe noneho twatangira tukareba turareba ugira vuba mu masegonda make ibakwe n'umurava Yego ntago wenda ngiye kunenga abagenzi banjye twavuze ko tutangirira kurya rimwe yemuza kutubwirira uyu itatu yayimaze uriya nawe yamaze kurya kanyomyi wa mbere yawumaze ubwo se ngiye muraza kundenganya buri muntu turamubara ariko twongeyeho na discipline mwongera amanota ya discipline mubyibuke icyo kintu turabikurikirana cyane nta kibazo mugerageze mugire vuba dukoresha amasegonda make ubwo amanota Miss Kanyombya nta nimero afite ashobora kuza kuburirwa irengero turamwohereza muri kirene discipline yani irakonta Kanyombya ntago mu bajaji ariho bashyira ino abashinzwe serivisi bakora amanota 10 bari ababiri Kanyombya mwongere mukuremo amanota 5 mwese buri wese namukuremo amanota 5 Kanyombya discipline ye rwose iri munsi y'ibirenge bo mugiye kubara amanota buri wese asigaranye tugiye kwerimina tugiye gukuramo wa mbere wa kabiri hasigare babiri hagomba kuvamo miss hagomba kuvamo rudasombwa Okay amanota nizere ko mwayatanze ajyanye n'ibyo kurya Yego ikibazo kimwe kuba contestant kubera iki twababwiye ko turi bubare speed umuvuduko muri bukoreshe ukaba ugifite umunecyo nge nabashe gufata umunecyo umwe ko namvuye mu rugo mami na mama yama indi mineke ngezanga mu muri umunecyo nakubasuzugura ariko mu gutoza kwacu adutuje kutarya no mururumba tugomba kunyurwa n'ibyo tubonye kintu cyiza cyane niba ari ababyeyi bari babwaye izi mpano ntabwo twakurenganya tugiye kuri finale rero reka dukuremo abagomba kuvamo yego ngiye mpamvu ngifite umuneke wa kabiri ubundi kugira ngo urye ikintu kikugere mu ntoki ukuyoboke
ntago akirya nkakurira ntago mvuga nkuko nabonaga barya nk'abaryagagura urya witonze ku buryo ukamirira kakagira murayo kakakubaka uko ugira kuri wirukanka uriya nahari abiraza kumanuka byirukanka ubihorere murakoze muri wese abafite wari yitatu ndatekereza ndumwana mwiza cyane kuko nge mu rugo ntago twahiruka kurya imineke ntazerekana igaragaza nge ngeze kurya imineke cyangwa byibuze nkiremo na gasukari abakobwa rero maze imisi bambwiye ngo ntago ndyoshye ngo ntago ndyoshye ese impano yawe ntago yababwiye impano yareye ntago yerekanye impano yanjye niyo kuririmba Impano yawe mu minota itarenze umwe tubwira impano eshatu byibura ufite kuririmba gukina theatre no gutera amarevi gutera amarevi watubwiye ko ari kugufite n'impano yo kugira yo gufata abana yo gutera inda nabyo kuririmba noneho kuririmba gusozo mugenzi wabo nawe agaruka dukuremo wabikora wihuse mu mutume wankunze nta moni nta body nta kiniki cyangwa nuko za staff zazinjye morandi ready wankunze nta moni nta body nta kiniki cyangwa nuko za staff zazinjye morandi ready baby ore ihangane ngane turabona ufite emosiyo ihangane bibaho mwirushanwa bibaho rwose bibaho ihangane cyane ari buriya wenda bafite ibyo yibutse kanyombya waje muri Mr Rwanda cyangwa waje kuyora ibishingwe Nuvuga ngo nuko ngufasha umwanda wawe. Akantu keza agerageje gukora. Okay, ladies and gentlemen, reka twerekeze kuri finale. Ku musozo kanyombya mu mukuru handi manota kanyombya. Abayagaye. Umaze kuva amanota 40. Mu mukuru Aske birukanyare. Buretse reka dutangaze. Tujye gukuraho umwe. Tujye gukuramo umuntu umwe. Yewe ni mujambo bane bo. Bari ko namaze gutuma mu Judge. Kuri 20 na 30 na 40.